Yesu Kristo nashimwe. Nongeye gushimira Imana impaye aka kanya nk'uyu mugoroba kugira ngo tuganire ijambo ry'Imana. Imana yo mw'ijuru ihabwe icyubahiro. Njyewe kandi ni wa wundi usanzwe ni Jeanne d'Arc Nshuti. Imana yo mw'ijuru niyo ihabwe icyubahiro. Uyu mugoroba rero tugiye gusoma ijambo ry'Imana, turasanga mu bice 8 bya Yohana umurongo wa 3 kugera kwa 10. Haranditse ngo abanditsi b'abafarisayo bamuzanira umugore bafashe asambana, bamuta hagati. Baramubwira bati, mwigisha, uyu mugore bamufashe asambana, kandi Mose mu mategeko yadutegetse kwicisha amabuye abakoze batyo. None wowe uravuga ngo iki? Ibyo babivugiye kumugerageza ngo babone uburyo bamurega, ariko Yesu arunama yandikisha urutoki hasi. Bakomeje kumubaza, arunamuka arababwira ati, muri mwe udafite icyaha aba ari we ubanza kumutera ibuye. Yongera yunama yandika hasi, nabo ngo babibone batyo ibyaha byabo birabarega. Basohoka urusorongo uhereye ku basaza ukageza ku uheruka. Hasigara Yesu wenyine na wa mugore wari uhagaze hagati. Yesu arunamuka aramubaza ati, wa mugore we, ba bandi bakuregaga barihe? Ntawe uguciyeho iteka? Ati, ntawe databuja. Yesu aramubwira ati, nanjye singuciraho iteka, genda ntukongere gukora icyaha. Imana yo mw'ijuru ihabwe icyubahiro. Reka turebe ayandi magambo ari mu bice 4 ni Yohana n'ubundi umurongo wa 9 kugera kwa 18. Naravuga ngo umusamariyakazi aramusubiza ati, kuri umuyuda nkaba umusamariyakazi uransaba amazi ute? Icyatumye abaza atyo ni uko abayuda barenaga abasamariya. Yesu aramusubiza ati, iyaba wari uzi impano y'Imana ukamenya n'ugusaba amazi uwo ari we, nawe uba umusabye nawe akaguha amazi y'ubugingo. Undi ati, databuja, ko udafite icyo uvomesha n'iriba rikaba ari rirerire, none se ayo mazi y'ubugingo wayakura he? Mbese ye uruta sogokuruza Yakobo wadufukuriye iri riba, kandi akaba yaranywaga amazi yaryo ubwe n'abana be n'amatungo ye? Yesu aramusubiza ati, umuntu wese unywa aya mazi azongera kugira inyota, ariko unywa amazi nzamuha ntazagira inyota rwose iteka ryose, ahubwo amazi nzamuha azamuhindukiriramo isoko y'amazi adudubiza kugeza mu bugingo buhoraho. Umugore aramubwira ati, databuja, mpa kuri ayo mazi ntazagira inyota, kandi ntazagaruka kuvoma hano kuko ari kure. Yesu aramubwira ati, genda uhamagare umugabo wawe maze ugaruke hano. Umugore aramusubiza ati, nta mugabo mfite. Yesu aramubwira ati, uvuze ukuri yuko udafite umugabo, kuko wari ufite abagabo 5 n'uwo ufite ubusa uwawe. Ibyo byo ubivuze ukuri. Umugore aramubwira ati, databuja, menye yuko uri umuhanuzi. Basogokuruza bacu basengeraga kuri uyu musozi, namwe mukagira ngo Yerusalemu niho hakwiriye gusengerwa. Yesu aramusubiza ati, mugore, nyizera, igihe kizaza ubwo bazaba bagisengera data kuri uyu musozi, batazaba bagisengera data kuri uyu musozi cyangwa i Yerusalemu. Dore mwebweho musenga ibyo mutazi, ariko twebwe dusenga ibyo tuzi, kuko agakiza kava mu Bayuda. Ariko igihe kiraje ndetse kirasohoye ubwo abasenga by'ukuri basengera data mu mwuka no mu kuri, kuko data ashaka ko bene abo ari bo bamusenga. Imana yo mw'ijuru ntihabwe icyubahiro. Ndashaka ko tuganira no magambo nahaye titiri ivuga ngo wikwigirira nabi. Dufite Imana irakicaye ku ntebe y'imbabazi. Wikwigirira nabi. Imana igukunda urukundo wowe utatekereza. Imana idukunda urukundo rurenze uko twatekereza. Hari igihe abantu muri iki gihe ubona harimo abarimo gukora ibyaha bisa nkaho ari ukwiyahura, ukabona barimo kwiyahuza ibyaha, ndetse bamwe ugasanga biciriye iteka akavuga ati, uko byamera kose ntabwo Imana izigira imbabarira, nkurikije ibyaha nakoze ntabwo Imana izigira imbabarira. Ariko igihe cyose Yesu ataragaruka gutwara itorero, Imana irakicaye ku ntebe y'imbabazi. Nawe rero yakubabarira. Nta busambanyi wakoze burusha ubw'uyu mugore, ku buryo njya nanditangara cyane muri iyi nkuru nkibaza ngo ariko bundi ko bazanye uyu mugore yarisambanyaga cyangwa yari afite uwo basambana? Ariko kubera ko nyine umugore nta gaciro yari afite, bazanye umugore
ubwo bati umugore yasambanaga, nyamara umugabo basambanaga ntibamwerekanye, nyamara yari ahari kuko ntabwo yisambanyaga. Nta kigaragaza rero ko bari kuvuga kumusanga wenyine ngo bamushinje icyaha, nuko hari uwo bamusanganye. Ariko itegeko ryatsikamiraga umugore nyine bamushyira mu maboko bati agomba aterwa amabuye. Ariko icyo si cyo nshaka gutinda. Uyu mugore kubw'abantu yari aciriweho iteka, uyu mugore kubwe yumvaga ubuzima burangiye, yumvaga rwose nta cyamukiza, ukurikije amategeko yumvaga nta cyamurokora. Ariko Yesu we, haleluya, Yesu we aramubwira ngo oya mugore, ninde ubasha kugushinja? Ese ninde utarakora icyaha ngo agutere ibuye? Tujya tubabazwa kenshi tugasanga turarondera ibyaha by'abandi tukareba na bya byaha bikomakomeye, ariko wowe utukana n'uyu musambanyi murangana imbere y'Imana, wowe ugambana mu mutima ukabihisha unganya n'umwicanyi, wowe wanga mugenzi wawe, nawe ijambo ry'Imana riguhanya n'umwicanyi, kuko wanga mugenzi we ngo nawe n'umwicanyi, niko ijambo ry'Imana ritubwira. Rero nta cyaha gitoya imbere y'Imana, kandi nta n'icyaha wavuga ngo iki ngiki ngo gifite tolerance yo ku rugero runuru. Yani tujya tuvuga ngo bagapondera, donc hari tolerance, umuntu afite amanota 9.99, twapondera tukamuha 10 kugira ngo agere mwatsi. Nta ponderasiyo iba mu bintu by'Imana, ni yego cyangwa ni oya. Rero niba ari icyaha ukaba uzi ko ari icyaha, uko cyaba kingana kose ni icyaha, kiranga ikinini n'igitoya birangana imbere mu maso y'Imana. Ukwiye kwihana kuva ku kinini no kugera kuri ka kandi gatoya wita ko ari akantu kadafatitse, nako kakihana. Rero kandi ntidukwiye gufata abantu ngo tuvuge ngo dutereyeho. Hari ibintu nanga pe, Imana bimfashemo ndabyanga. Hari ibintu usanga abantu barihaye akavuga ati ndabakarabye, ariko ntugakarabe umuntu w'Imana yaremye, ntugakarabe umuntu w'Imana yaremye. Imana ifite umugambi mwiza ku bantu bayo. Niba ari indaya nuzibona hariya uzazigirire umutaho uzisengere, nubona umujura uzamugirire umutwaro umusengera, nubona umusinzi bwandagaje umugirire umutwaro wo kumusengera, ariko ntuzakarabe umuntu wahumekewemo umwuka w'Imana, akaba Imana ikamurema mu ishusho yayo. Imana iracyamufiteho umugambi kugeza ku munota wa nyuma, ifite uko yamurokora. Ku bw'aba bantu bari bazi ko Yesu bamuteze umutego ukomeye, atari bwirengagiza amategeko ya Mose ngo avuga ati nimumureke. Bari kuvuga bati none aya mategeko ni ayande, si ay'Imana? Mose ntiyari umukozi w'Imana, kuki atubahirijwe? Ariko Yesu we mu bwenge bwe bwinshi bw'ubumana bwarababwira ati ese ninde utarakora icyaha namubanza ibuye? Ngo yibamira hasi umutwaro akomeza arandika hasi. Buri muntu wese umutima we uramurega. Wasambanye akavuga ati nanjye nubwo batamfashe narabikoze. Uwabeshye akavuga ati yandondoye, naraye mbeshye, narabeshye, naribye. Bagenda buri wese yibaraho icyaha, nanga mugenzi wanjye, uko mfite amoko mu mutima wanjye, nanga abasamariya. Barirondora mu mitima yabo, barangije basanga bose ni abanyabyaha. Baravuga bati nta watinyuka, uyu muntu umeze gutya nta watinyuka kumutera ibuye imbere ya Yesu ubasha kurondora imitima yacu, amenye ko natwe twese turi abanyabyaha, nta watinyuka kumutera ibuye. Umwe rero agenda avaho, umugore ngo asigara hano ari kumwe na Yesu wenyine. Yesu aramubwira ati ba bandi bari hehe? Ba bandi bakuregaga barihe? Ntawaguciriyeho iteka? Umugore aramusubiza ati ntawe databuja. Ngo Yesu aramubwira ati nanjye singuciraho iteka, genda ntukongere gukora icyaha. Nanjye singuciraho iteka, genda ntukongere gukora icyaha. Yesu ni umutunzi w'imbabazi, imbabazi ze nizo zituma tudashiraho. Byanejeje cyane, ntabwo mushobora kubyumva. Nabisomye numva hari irindi hishurirwa ngize, kuko dutinda cyane mu bintu aho kubabwira ibyabavana mu byaha, tugasanga turatinda ku byaha byabo, turatinda ku manza tubacira, turatinda kuri byinshi. Ariko nyamara Imana yo ibafiteho umugambi. Mwibuke neza Pawulo
igihe ngo bamurundagaho imyenda bajya gutera Stefano amabuye, ngo barundaga ngo imyenda ku birenge bya Pawulo. Pawulo yari umuntu wize, yari umuntu ukomeye, ndetse yumvaga afite ishyaka ry'umurimo w'Imana. Mu buswa bwe yumvaga arimo arakora ibintu byiza. Ariko iyo ntekereje ndavuga nti buriya ababonaga icyo gihe baravugaga bati uyu mugome, uyu nguyu watumaze, uyu wamaze abakristo. Ariko Imana ye kavuga iti Pawulo ndakwibikiye, urajya Damasiko, ujya kurenganya ubwoko bwanjye, ndagufatira mu nzira. Kandi yamufashe imufashe. Rero tujye twirinda kujyaho ngo twumve ngo duciye iteka. Tuzatangara kuri wa munsi nk'uko ijambo ry'Imana ritubwira, dusanze abo twakekaga bari mu ijuru, nyamara babandi tutakekaga tukababura. Tuzatangara cyane. Ndifuza ngo njyewe nawe tuzaboneke muri uwo mubare. Imana yo mu ijuru ihabwe icyubahiro. Uyu mugore atubere inyigisho ikomeye, atubere inyigisho ikomeye, natwe twibaze ngo birashoboka, birashoboka. Twasomye iyindi nkuru y'umusamariyakazi wari ugiye kuvoma, nawe agahura na Yesu. Noneho Yesu rero, ariko Imana ni nziza cyane, mu ihishurirwa rye we yarazi, yamuganirizaga azi icyo ashaka kugeraho, yamuganirizaga mu bwenge bwinshi. Ndinginga ngo natwe Imana iduhe ubwenge bwo kumenya kubwira abo dusanze, kugira ngo batwisanzureho, tubone uko tubabwira. Kuko hari igihe tubura ubwenge mu byo tuvuga, tukabura ubwenge mu byo twigisha, ugasanga ntabwo tugeze ku ntego. Ariko mu bwenge bw'Imana bwinshi Yesu yari afite, aravuga ati uyu mugore reka mutware gutya, reka musabe amazi. Sintekereza ko Yesu yari akeneye amazi y'uyu mugore, ariko yari akeneye ikintu cyatuma bagirana ikiganiro, kugira ngo agere ku ntego ye, abashe kubwira uyu mugore ko ibyo arimo atari byiza. Baragiranye ikiganiro, twabisomye cyane. Umugore agera ubwo amubwira ati ariko ubundi kuri umuyuda unsaba amazi ute? Ijambo ry'Imana riratubwira ngo abayuda banenaga abasamariya. Yesu we ntanena, Yesu we ntanena. n'aba bandi tuvuga ngo baranenetse nyine, Yesu we ntanena. Icyo dushakamo ni ubugingo, ni ukugira ngo abohore ubugingo bwacu, kugira ngo abohore ubugingo bwacu, ukomeye n'uworoheje, uri kure mu byaha. Yesu ntanena, abo bose arabakeneye kugira ngo agire icyo akora mu buzima bwabo. Imana yo mu ijuru rero nitugirire neza. Nuko ubwo rero barakomeza, ariko reka tugere ku ntego icyo Yesu yashakaga. Yesu aramubwira ati genda uhamagara umugabo wawe maze ugaruke hano. Kuko uyu mugore yaramubwiye ati tatabuja, nka kuri ayo mazi ntazagira inyota, kandi ntazagaruka kuvoma hano kuko ari kure. Yesu aramubwira ati genda uzane umugabo wawe hano. Umugore aramusubiza ati yewe nta mugabo mfite. Amubwiza ukuri, aramubwira ati nta mugabo mfite rwose, ndi maraya, niraranira n'ubonetse wese. Yesu aramubwira ati uvuze ukuri kuko udafite umugabo, kuko wari ufite abagabo 5 n'uwo ufite ubu si uwawe. Ibyo byo ubivuze ukuri. Aramurondora, umugore yumva Yesu aramurondoye, aramubwira ati menye ko uri umuhanuzi koko. Imana yo mu ijuru tugirire neza. Biradukwiriye ko Yesu, reka two kumufata nk'umuntu uteye ubwoba, dukwiye kugendaho twishisha. Tumufate nk'umuvandimwe wacu wa bugufi, noneho tumubwire na byose, kuko ntahishwa, ariko akunda umubwira byose, akamubwiza ukuri kuri mu mutima we. Ugasuka ukuri kuri mu mutima wawe imbere y'Imana. Niba hari ibyaha byakunaniye, bifata ubisuke imbere y'Imana, uvuga uti Imana, ibi ngibi byo byarananiye. Nagerageje kureka ubusambanyi biranga, ngerageza kureka ubujura biranga, ngerageza kureka iby'amoko biranga. Dore ubu ngubu ndeba, numva ndi umututsi, ubu ndeba numva ndi umuhutu, ubu ndeba njyewe numva ndi umurundi, ubu ndeba njyewe numva ndi umunyarwanda, kandi numva nyine abanyarwanda ari twebwe, ndetse tudakwiye kuvugana n'abandi. Bya bindi kuba umunyarwanda si bibi, no kuba ayo moko yawe ntabwo ari bibi,
kuko waravutse urabisanga. Ariko niba byarabaye imbata yawe wumva ari ikintu gituma hari ahandi wikarasa kurusha abandi, icyo cyarangije kukubera icyaha, bifata ibisuka imbere ya Yesu, umubwire uti Yesu, dore uku niko niyumva, uku niko nibona, dore ibingibi byarananiye, dore rwose ndabeshya nkiba, ibi byarananiye kubireka, ngira gutya ngo nabiretse, ejo nkisanga nabikoze, ubuhehesi bwarananiye, ubujura bwarananiye kubureka, ubusambanyi bwarananiye kubureka, dore rwose n'uyu munsi byangendeye uku n'uku, nihanye gusambana ariko ndacyatereta muri mesaje, nihanye kwiba ariko ndacyagira gutya ka ruswa nkagakubita. Ugenda ubwire Yesu ukuri, kandi noneho numara kumubwira ukuri, umubwire n'ibikugora n'ibikunanira, hanyuma umubwire agutera inkunga. Ntabwo twakwishoboza, ariko iyo Yesu aguteye inkunga, byo bindi byose ubibona nk'ibibambwe hariya, niyo byaba ari indamu yawe, niba ariho wakuraga amaramuko, niba ariho wakuraga ibitunga abana, ubibona nk'ibiri hariya, ahubwo ugavuga ngo Mana noneho nyobora, noneho ni mu busambanyi navanaga minerivare y'abana, ni mu bujura, ni muri forode, ni mu kubeshya, nari umwesikoro, niho navanaga ibitunga urugo, niho navanaga ibyishyura inzu, niho navanaga bya bindi byose numvaga nshaka gukira. Ariko ubukire bwanjye dore bwari bushingiye hano, bwari bushingiye mu bintu bidafututse, bwari bwubakiye ku mase. Mbabarira Kristo, noneho ndumva ndekuye, imbaraga zo kureka, kandi unyobore unyereke nuko nakwitwara mu bihe bije. Imana yo mu ijuru nitugirire neza, kandi Imana yo mu ijuru ihabwe icyubahiro. Nakubwiye ngo wikwigirira nabi, komeza wiroha mu byaha ngo wumve ngo Imana ngo ntabwo yakubabare. Ndabikubwiza ukuri, uko waba uri kose, ibyo waba warize byose, ibyo waba waranyuzemo byose, nushaka ube warageze ku rwego rwa apotre, nushaka ube wari umupasiteri, nushaka ube wari umuki, mumbabarire bari bahamagariyemo. Nari ndimo ndavuga ngo Imana ni umutunzi w'imbabazi nyinshi, rero ntihagire umuntu wigirira nabi, ntihagire umuntu wumva ko hari iteka ryacitse, ntihagire umuntu wumva ko byakomeye, ibintu bigeze kure nta garuriro. Ni ukuri kose Imana idukunda urukundo rutarondoreka, kandi Imana itwitaho uko bwije n'uko bukeye. Imana yo mu ijuru rero ibagirire neza, kandi Imana yo mu ijuru twebwe twese itugirire neza. Imana ibahe imbaraga z'umutima, Imana ibakomeze muri uru rugendo kugira ngo tuzagere i Siyoni amahoro, nyaguhora ku ngoma. Imana haleluya, turagushimye turaguhimbaje, uwera kandi ukiranuka, byiringiro by'abakwizera, mbaraga zacu. Ngushimiye ijambo ryawe, ngushimiye kuri Imana ituzi kandi dusobanukiwe, watumenye kera tutaraba insoro mu nda za ba mama. Wera wa Isiraheli, watwanditse, waduciye nk'imanzi mu biganza byawe, nta cyaduhungabanya, nta cyagira icyo kidutwara turi mu biganza byawe. Naho ndinginze niyingingira ubwanjye ndetse na bene data, ubuntu bwawe n'imbabazi zawe bikomeze kubana natwe, uduhe gutwaranira kuzagera mu gihugu cyera cyo mu ijuru, mu izina rya Yesu Kristo, aho tuzabana nawe tutababara, tutarira, tutarwara, mu izina rya Yesu Kristo. Aho bana na buri umwe wese hagati muri twe, ubuntu bwawe n'imbabazi zawe bibane natwe, uturindane n'abacu n'ibyacu, mu izina rya Yesu, amen. Amen, amen. Imana yo mu ijuru ibaha umugisha, kandi Imana yo mu ijuru ibishimire. Ndabakunda mu izina rya Yesu.